Croix Rouge ni umuryango mpuzamahanga utabara imbabare. Croix Rouge ishami ry'u Rwanda kuva mu mwaka wa 2014 kugeza muri 2020 rigaragaza ko hari ibikorwa ryakoze mu rwego rwo guhashya ubukene mu turere dutandukanye tw'igihugu. By'umwihariko mu karere ka Nyamasheke hari ibikorwa byakuye abaturage mu bukene. Na Ituriki Esperance, presidente w'umuryango Croix Rouge Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba, arasobanura impamvu mu gihe cy'imyaka icumi bashoye miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda muri aka karere. Impamvu Croix Rouge yashyizemo imbaraga cyane, aka karere kari mu karere mu turere dukennye kandi nyine nk'uko nabivuze harimo imirire mibi. Croix Rouge rero ubundi mu ntego zayo ikigamije ni ugufasha cyane abantu batishoboye, abantu bari mu mibereho mibi kugira ngo bazamuke bave muri iyo mibereho mibi bajye mu mibereho myiza. Niyo mpamvu rero Croix Rouge yibanze ahangaha kugira ngo ihashyire ibyo bikorwa abaturage b'akarere ka Nyamasheke babashe kugira imibereho myiza. Muri ibyo bikorwa harimo gushyira hamwe abaturage bagahinga urutoki, guhuriza abaturage hamwe bagahinga inanasi, guhuriza abaturage hamwe bakigishwa kwizigamira. Ibi ababikorewe bo mu mirenge ya Kirimbi na Gihombo bagaragaza uburyo mbere bari babayeho n'uburyo ibyo Croix Rouge Rwanda yabakoreye byahinduye ubuzima bwabo. Twaraheze mu rugo twaraheze mu rugo twarakikiye, ubu ngubu rwose sigaye nzi kwiteza imbere. Koperative yaduhaye ingurube zirabwagura, ubu niteje imbere rwose, nguramo isambu y'ibihumbi 300, niteza imbere ishuro yongeye kubwagura, niteza imbere nguramo ikawa, ubu ngubu yongeye kubwagura rwose n'ururi inzu yanjye, ubu ndi ahantu hasobanutse. Croix Rouge yatwigishije iby'isuku n'isukura, guhinga uturima tw'igikoni, imirire myiza mu rugo, ubu rwose abana ntabwo bakirwara bwake. Amatora twagiraga twajyaga rimwe ku munsi nabwo ibidashobotse, kandi n'ubundi ari no kwambara nabyo ntabwo twari tugize, ntitwari tuzi kwizigama. Yego twaguze matora y'ibihumbi 20 amatsinda yose. Ubu bwa kabiri twaguze ishashi y'ibihumbi 12. Ishashi iki? Y'ihene y'ibihumbi 12 tujyana mu rugo. Ubwo rero abatwari iyo twabasize twavuga tugiye muri koperative ntabwo barakara. Wenda se twagiye kwinywera ikigage, babona ko ari igikorwa y'uri kugenda ufasha umutware mu bintu byo mu rugo. Sinabonaga mituweli, sinabonaga itungo. Nk'ubu ngubu bantangiye mituweli y'ibihumbi 18, nyuma yaho bangurira n'itungo. Ubu rero ni ibyiza kwiteza imbere, duteramo inanasi 5,000. Ubwo rero tumaze kubikora gutya, inanasi zacu murareba ukuntu zimeze, tubikesha Croix Rouge yadushyigikiye muri icyo gikorwa. Croix Rouge Rwanda kandi yagejeje amazi meza ku ngo 680 mu murenge wa Kirimbi. Abayabonye bavuga ko kutayagira byabangamiraga ubuzima bwabo, ariko ubu babayeho neza. Twavomaga amazi mabi nk'igihe imvura yaguye, ya mazi ugasanga yahindutse nk'inombe, abantu bakavoma inzoka. None ubu ngubu Croix Rouge yaduhaye amazi meza cyane. Umuntu wambaraga umwenda wera cyabaga ari ikibazo. Imyenda yera twarayimesaga, ugasanga mu gihe cy'imvura imyenda iragenda igasa nk'amakaki kandi ari umwenda w'igitare. Ariko aho aya mazi tuyaherewe, ni ukuri ntacyo twavuga, twashimira Imana. Turashimira Imana ya mbere yazanye Croix Rouge kugira ngo idufashe aya mazi. Ijerekani imwe ku mafaranga 8 ni ikintu kidasanzwe. Aha niho Nayituriki Esperance, presidente w'umuryango Croix Rouge Rwanda mu ntara y'Iburengerazuba, ahera asaba abaturage gufata neza ibi bikorwa bagezeho. Ataraya Croix Rouge aribo afitiye akamaro bakayabungabunga ku buryo batayangiza, amashyamba babatereye bakabasha kuyabungabunga neza kugira ngo azabateze imbere. Mbese icyo dusaba abaturage ni ukufata neza ibyo Croix Rouge yabagejejeho kugira ngo nabo bazasigane nabo bizabagirire akamaro. Ibindi bikorwa umuryango Croix Rouge Rwanda wakoze harimo gutanga ingurube n'ihene ku baturage barenga 1,000, gukora imirwanyasuri kuri hegitari 19, n'ibindi byinshi birimo no gutanga ubwato bukora ubutabazi mu kiyaga cya Kivu mu gihe hari abakoreyemo impanuka. Ngendi Sitio Ndori, iyi ni Flash TV mu karere ka Nyamasheke.